Kanyom ya tira mikrofoni mwiku nani kuhuga Aba Kristo bose muhaho Mwaki mwabona ikaptura ya padri Muko wabyo vize nuko nguko no mpadiru mukongo mandi uzili rwanda gumuntu mazije muri Amerika ukavuga ati akaza akavuga na pesi binombote umuzungu ariko na pesi binombote bakongole nyoso bosibo mona tolo ya padre tolo nini gituza cha padre ko ni gituza gituza cha padre umuzungu jwa bifite ubwoya osi omona tolo ya padre vuga rwose vuga rero ikinyarwanda gumuntu padre sasa umuzungu cyo gifite ubwoya na Kristo Ba Kristo mulaho Ba Kristo mbifurije noheri nziza n'umwaka mushya muhire wa 2024 uzaba vere umwaka wa maholo ibirayi hari ibirayi nibishimbo cyo gena ari nakenye ko bira biryo nago nyambirye ubanje aho uri nyama namafi nyama namafi nyama usanazo ari ikintu wabyibushye usanazo nuko nusha feshana gureba ni saha yarabyibushye oya ni saha yarabyibushye nutubako ni nk'imiteja ago vuga ko amaze gukira ko nzovu tureke ibyo ngiye byimborera nangwa nimbora ko duke nimborera mu Rwanda ngo nifumbire twereke ikintu ushaka gukurura umunwa uso mu mugore wawe gutese kurura umuntu watureye ngo na dusomane nibwo ah hari uvuza nde ku izina rya Yesu utanere kintu uzi ko gusoma nzovu ngira ngusoma imkisi ariko reka nkubwe ariko mani sha byose tazi urwanda zimana dore tazi urwanda kubera guturira ishyamba azi ibintu byose nge mwarasangiye wagikwepye ariko mwarasangiye ku isahani imwe yari imbere yanjye ageze hagati ndamukwepa okay yarakeye ko barasangiye Ukuri uca muziko ni gushye ni ukuvuga ngo iyo uvuze ikintu ubukivugi uko bwatumbati oya ariko nganyo baretse kwagiye bamuretse iyo uvuze ikintu niba baravuga ngo ukuri uca muziko ni gushye ni ukuba ko ngiyewe ibyo mba mvuze mba mbivuze ari byo nibyo bita kumena umuceri hase eh ugashya se umuceri toka we nasa usanatamo wasanadamu ngisho aguhaguruka nkayaka ngo gusanadamu taze hwiri ndi umwana w'Imana ariko ntago ndi umwana w'Imana ngo yarambyaye yako yarakuremye inde ba mucyondo nkubwo yuze iramindanya iramindanya ose nta bantu batwitira indika yaranya ndingora mu byondo kugira ngo uvume ngo yari Imana ntago yandemye mu byondo mu byondo wa uri umwana wande umwana wa data wazakumi nageze uramujya mama uramujya mama ni umugabo uramujya mafi kamera fiye kamera ikinyonyo cy'umugore kandi bose ni ba cameraman bose ni ba camera nzovu uzongere guhangayika ngo igikoresho cyawe cya elektronike cyapfuye GB Group Electronics ni igisubizo kirambye bagufitiye ibikoresho kabuhariwe mu gutahura ikibazo telefoni yawe ifite abatekinisiye baho n'abahanga mu gutera ama IC charger touch IC CPU ndetse no mu gukora mudasobwa ubwoko bwose bwa telefoni barebaho kandi kaba nzima wikongere guhangayika rero kuko tugufitiye accessories zose ku giciro cyiza tugufitiye ibirahure by'ubwoko bwose bwa telefone ikirenze kuri byose umutekano w'ibyawe ni wose ushobora kuduhamagara tukagusanga huri tugasuzuma telefone yawe byaba ngombwa tukayihakorera GB Group Electronics bakuzaniye kazi ni kazi kuri wowe ushaka serivisi zo kwihugura gukora ibikoresho bya elektronike cyangwa kubashaka iseta yo gukoreramo tugane ubinzobere mu mezi atatu gusa gura telefone wacu tuguhe garanti dukorere Remera mu poroso kubindi bisobanuro wadomagara kuri 0788 84 69 36 reka nanone dongere bigaze rwewa ex large bizere kumeze neza cyane nko bisanzwe kuri episode hanyuma kandi tunabizi ko mumeze neza nzovu ni ufite microphone turashaka kuvuga ikinyarwanda ariko nk'umuntu umaze igihe cyane muri Amerika ikinyarwanda uvuga ikinyarwanda ariko nk'umuntu umaze igihe muri Amerika wenu maze y'imyaka nk'icumi ugarutse mu Rwanda umeze nk'umuntu wari ikinyarwanda ikinyarwanda ubwo muwe sampariko
tuvugiye uri umuntu uvuye muri Amerika nango maze iminsi kuko ntabwo ari wajyayo muri kinyarwanda ntukize n'ubwo kibazirwa uzi byo birakunanira ibyo umuntu akize kuri ex large ari kuvuga nk'umuntu utazi kinyarwanda nk'umuntu werutse yo murahoneza murahoneza abakurikirana Exilage episode kuri episode episode tubeshe ni gutyo wavuga bo basivuga nka padiri umuzungu twumva murahoneza abakurikirana Exilage nuzo mu padiri abaruwe kanyombya akira microphone kunari kuvuga aba Christ bose muhaho mwari mwa bona ikaptura ya padiri Huko wabyumvise nuko nguko numpadiri umukongo mandi uzirirwa n'umuntu maziye muri Amerika ukavuga uti akaza akavuga na pesi binombote umuzungu ariko na pesi binombote bakongolenyoso bosibo mona tolo ya padri tolo nini gituza cha padri ko ni gituza gituza cha padri umuzungu jiba bifite ubwoya osi omona tolo ya padri vuga rwose vuga rero ikinyarwanda n'umupadiri sasa umuzungu cyo gifite ubwoya ba Kristo Ba Kristo mulaho Ba Kristo mbifurije noheri nziza n'umwaka mushya muhire wa 2024 uzaba vere umwaka wa maholo nubwo bazana ukwezi kukaza gukata kwisi ntagwa umuzungu umuzungu te na umuzungu te ndumwirabura ahiye nubwo bazana mukorogo dore ko bayiciye mukorogo kugira ngo abantu bisige mukorogo nibya cyane usanga umuntu wisize mukorogo anuka oya nanjye mukoroga ntayo nshaka ubiye mikorofone ariko wiyitamira wewe ishire hagati murayikoresha na kanyo nzovu nubwo yakwikoroga byo ntibyashoboka ari nubagabaga ngo hari ikintu bikoroga bakishyira no mucyuma gacamo ariko ngo bikarangye bikonjo bikomeje kubimikara no mu matwi na mu mavi kubisize mukorogo n'abacere aragace katashoboka anga matwi ntajya hinduka ariko wapi uzarebe inyuma ya matwi reka atadushiye mu ijambo ngo yabikoze ntabaciye mu ijambo ko bavuga ngo mu bihugu byateye imbere aho iburayi muragufata nta nzovu bakabancisha mu mashini ntagaruka ndi nzovu ikigika cyavuye imashini ya gukaranga ntabwo rero wahinduka niba sinse na kanyombya se akabe nka kanyombya kazamo n'ibintu bimeze nk'amadowadowa nyine madowadowa ariko wowe bashyize bagushyira mu mashini babashaka gufata ubuto bagashyiramo bukagukaranga neza ukaza Definitely. Dukunzo vati na buri akunzo vunga mu cyumweru akaraba rimwe. Ah, sega nkaraba buri munsi. Oya. Ariko byigeze kuboka bora akarabaga rimwe sa mu cyumweru. Oya. Umugore wa kabiri. Umugore mfite umugore umwe mfite mama Sandrine umugore wundi ntawe mfite. Nyine nzovu ubundi mu minsi yashize wuga gakanga mu cyumweru. Ubundi nka gatatu mu cyumweru. None se kucyo utajya uyu mupira wawe rwose urabizi mukaye ngo dutonganye. Kucyo udakunda kandi ufite imipira myinshi nawe urabizi. Urabona ishati iramenze nayo iguze 10,000 ndagira ngo batazayiba bashaka kwica ingufuri bagahita banyibira ishati yihe mu kinyarwanda kuko iyi shati igezweho bahita kigoma twaye kigoma ishati yaho kugira ngo bayibe ni ukuyigenda nta siko aba ariyo yambara gusa ni ukuyirinda batwaye indi mipira mfite mu rugo urabona njye nkingisha ingufuri ntabwo ari serire akagufuri bagakubita inyundo rimwe kagahita kavaho batwaye imipirisha mu gashyekero ariko uzashyekerwa mpaka ugumeye nta gashyekero reba ariko kanyombya ukuntu bayakubisemo ishati uva nta gashyekero akadegaja n'agatuntu nk'aka inkoko ariko agatuza yewe nkubwire nta gashyekero nta bungwe ubushize ntabwo uzi ko watubwiye ko iwabo bakinisha ibyumba bamwe umunsi wo mu bikopo aho rero nzovu buriya yahageze nzovu ntiyanagaruka tuvugishe ko umusoro wawe uraryo ikintu cy'iterambere cyane ni ikigage cyaho kuko ugenda uhita muri karitsiye ukumva haranuka ibigage biranuka ikigage bitewe n'ikigage cy'ibyumba bakora umusemburo wa kinyarwanda wanywe n'ikigage cy'akanyo ugeze iwabo wa ugenda unyara inzira yose ugeze kwa pasiteri Manase ugakubita umusoro mu gikosi kabintu ntabwo wakongera kunywa ya mitsingi yawe ubundi kwenga ikigage uzi ko bikorwa nari amatunda yaho gusa amatunda cyako kanyombya ari ikigage yanyweye gikorerwa hariya havuka mu birere bita amandaragwe
Amanda lagwe bayakura mu bigori kiba kimeze nk'ikigage kiri kurenduka ari umwe oya nako kirenduka bira ni kabya ako gihaza mu avuka mu bire ya Uganda bitako avuka mu bire bya byakwete hakunze ngakwete ya Uganda akote se ko bongeramwe amazi ashyuke bayakura mu bigori ariko oya bakubitamo imihe oya usibye kusobanura badusobanure kuri kiya kibindi na nge nakinyweyeho naruka wabimene bisigaye ahuka nyombe wanzu gira iseseme cyane cyane gira iseseme se ndu yungu yashiraho umuntu sindu umuntu se kabishwe mu Rwanda bakimihe na yandi ya plastic barayiki ntabwo asoma ahuka nyombe ntabwo asoma kandi nzovu nzovu yaratubwiye ako konyombe nguyu nzovu nguyu tujye tuganira duca abantu babagabo ariko zovu zovu nakije kuganira kuzongera iyi mureba ngo baje guseka ngatwe aho kanyo ni burundi barasete barapa nzovu buriya asomana n'uwo mugore we kuko umugore ndamu turasomana kanyo mu buzima bwa ntago turasangira ku isaha nimwe ibishoboka iwe mu rwo ntitwasangiye imvange ibirayi n'ibikimba bikanyishije ubuto n'igitungu uzongera impakubundi Oya ubwo uga ko aba igisambo twarasangiye twarasangiye nibutse ko hari birayi hari birayi yego nibishimbo cyo gende ari nakeneye ko bira biryo nago nyambirye ibanje aho uri nyama namafi nyamanje niyo usanazo ari ikintu wabyibushye ubwo ko nusha feshana gureba ni saha yarabyibushye oya ni saha yarabyibushye nutuba ko n'inkimiteja ago vuga ko amaze gukira arasa nk'urye nyaba ureba ibintu bimeze nk'amakaruni Rei nuchi zimeze nk'amakoro. Ariko rero kugiye zimeze neza wala. Kandi ntabwo ari zazindi zimeze nk'intuza nk'ibyatsi byawe. Ije gushaka cyangwa ni birere. Ariko oya uvuka mu birere wahoze ubivuga. Dukoresha imashini. Ariko buriya umuntu uvuka mu birere bari iki? Ni umwumba ni kirere. Ni imborera ni nguri. Imborera ni ifumbire nawe. Basa kanyunje abaye. Nyine ibirere byaboze bihinduka imborera ariko. Ni imborera iyo bimaze kubora babivanga n'imitumba tumba. Ariko nzovu tureke ibyenge by'imborera ndangwa ni imborera ko duke ni imborera mu Rwanda. Ngo ni ifumbire. Utwereke ikintu ushaka gukurura umunwa usoma umugore wawe gute se kurura umunwa turebe ngo na dusomane nibwo ah hari uvuza mbe ku izina rya Yesu utanere ikintu uzi ko gusoma nzovu ingana gusoma imkisi ariko reka nkubwe ariko mani sha byose tazi urwanda zimana dore tazi urwanda kubera guturira ishyamba azi ibintu byose iyo umaze gukira twasangiye ku isahani imwe tugira dute hari rasho ari wazanye wari umugabo ariko wari mwakiri utangiye utangiye kureka ibintu twese bundi kanyombe mwarasangiye wagikwepyereka mwarasangiye ku isahani imwe yari imbere yanjye ageze hagati ndamukwepa okay yarakeye ko barasangiye kwisahani bisara kenye kina no mubare w'amasaha oya ntabwo yakoje mu ntoki ndamuhaye iki koke agiye kugera gato ndakwepa kuko ntabwo nagi urakwepa ubwo ari yavuba vuba utumusigira kwa kwa kundi ufata ubugari wafata ubugari ugakata mabone za ntoki zikwegera ndeka tukwepa yawe ukameshe kuhaze ubwo kwa kundi ufata ubugari tubwange muvanyemo kugira ngo umutito mudahuze ariko nubone gusangira ubugari muri babiri mutazi ko tekereza ubugari muramusa isosi ariko nzobugira intoki gute buri wese kwizina rya Yesu kanyo mufite kibazo nzoveje ubundi bikiganiro yarabivuze udahari reka none uyu munsi nabinabivuze turimo tubiganire nzovu watubwiye buryo kanyombe yakuzengereje amafaranga yawe yayamaze si yabivuze yarabivuze narabivuze proje mwakoze kuva muri 2005 n'impamvu sigaye urya gafi n'inyama agafi nzovu noneho nkaba yifuza n'ibyo bishyimbo nkaba narabivuze kumba amafaranga yakamaze urya isamaki Okay bibaye nkaho nkwishye nkwishye uje kunyishwa ndakwishye ejo wundi honye yayandi tujya duhora tugucyura kwa yange ku 500 tunye gusabe ku munyamerika ndakubwira naza bizagenda bi arambira ngo azampase nka ni wayari wenyine no sare makuru impamvu nari ye yuza kwa cyagiye nanjye utarandiye mba nanjye narakwibutse ubundi se kuko ari 500 ikanyombye ari wayasabye oya ni igisiraje mani bone wa none se ni umugabo simuzi yawe ari naya kazi kanyombye yazamo gute Na y'umujyaneza yampaye. Kanyombya urashinjwa kuhara wari. Akazi yako kanyombya ayo yandiye na yakazi twe. Wakoze kai kazi usibye kujya gusambana. Oh ariko mu bimeze. Samba nagutaye. Ariko ndibaze kaje bayi bacyurira abantu ngo ngo babatuke singutuse ariko mvuze ukuri. Ukuri guca muziko ni gushya. Ntabwo wasambanye. Wagiye mu kazi njya gusambana uri. None wa mugore. Uta ko kazi se? Kanyombya ubaze. Umutwe turabizuza imibare. Ugereranije kanyombya gufite nka miliyoni zingahe? Miliyoni ntabwo ari nyinshi cyane urabona. Twari abakozi bangahe yariwe nanjye n'undi mukobwa umwe. Twari nk'abantu batenze nk'abane. Use nambaye ipantaro ya miliyoni n'imwe. Wowe ndakubajije wowe agufite wowe yawe. Angahe? Ni Dennis. N'amafaranga yakuriye. Aho yakuriye yose uyabaze yaba ari nkangahe? Nibura ni nkama ntabwo arenze nka 200 300. Uzaze nyagu. Ni gute? Buri munsi mucuri. Uzaze nyagu. Nuko na mutino utunga isekurume. Nta kibazo nta kibazo. Ibaze kwere. Nibingo nizaje zo mutarazara hiye zose bagatwika uzaze nyagu. Umubite se?
muko bitiriki ndakubwiye niri inkoni zo mu mutara nze nzovu ayo yabaye indirimbo ngo barakwambe barakwambe ngo akaburya neza ni 200 500 na 200 n'ikeke ubone se 500 yo kumara iki mugani 300 ari kuri konti ayo konti yahe nta mufa w'igikere konti yahe nta mufa w'igikere nyana mbaye igikere none ubwo se mbaye igikere kanyange yabiki none ubwo uzi kinini ukacyanga nta mufa w'umuto waratubwi none mbaye igikembe n'umuto waraniburi nzovu bajye bavuga bisirana ngo ukuri guca muziko nigushye dusobanura icyo kintu cyo bashatse kuvuga ni ukuri guca muziko nigushye ni ukuvuga ngo iyo uvuze ikintu ubukivugi uko bwumbati oya ariko kanyo baretse kwa iyo uvuze ikintu niba baravuga ngo ukuri guca muziko ntigushye nuko bako ngiyewe ibyo mba mvuze mba mbivuze ari byo nibyo bita kumena umuceri hasi eh ugashya se umuceri ugashya kudashya none se wabujunye hasi ari amakara hari ujugunye mu byo ni wacu usobanura icyo bakubajije uri guca muzika uri na mukuru ntabwo iri n'umunyarwanda ibi ni ibintu sinzi waturutse we naturutse se ko ndi inzovu ni navuye muri parki muri parki y'ibirunga ni inzovu ni inzovu kuri guca muzika nakana k'inzovu icyo kintu se kibazo uyu undusha imyaka nawe gisaba kuri guca muzika ntigushye nyine wowe ubyumva gute ba ni nko kumena umuceri hasi ni nkuko mvuze nti mubandiye kayumbya yarandiye nkaba mbivuze noneho ese nkureka maze nkubaze nkuriye najya mu bihe bitaro CHK Faisal dispensaire yahe banyakira turya ibinini by'inzoka nyine inzoka ntabwo zakira none suba ndi yabarwaye mibese cyangwa se tekereza nkuriye ariko rero njyewe mfite ikibazo kimwe nkunda u Rwanda rimwe na rimwe tujye tuganira tunatere story ariko nzovu mba mbona nta kinyarwanda nzovu hari byazi kamwibaza kanonda atakamenya nzovu akenshi urabona njyewe nge naje mu Rwanda vuba mu Burundi gupagasa kuko kubwiye ngo uvuga inyarwanda nk'umuntu wa uturumbutse he birere se nitwe duturanye aho ari utuye birere birere kanyombya kanyombya iyo bavuze ngo umuntu yaburaye ni ubuki bavuze yaburaye aba yaraye inzara nyine ubwo ni ubuki bari kuvugamo uburyo bw'ubusa yabuze n'utwo kurya twose yaburaye ubwo buryo nta namba ni uburyo bw'ubusa bwa 00 nabwo ntabwo yabonye n'ibiryo ntabyo yabonye ni na twa tundi dukeya na twa yabonye uburyo yaburaye yaburaye yaburanye rwose ntabwo uko binajyanye wenda ubwo abantu baraza kugereranya mwumve nimba ari uburyo koko ariko uraza kugidusubiza nimba gifite igisubizo none se kanyombya iyo umuntu avuze ngo bwakeye ubwo ni ubuki bavuze bwakeye bwakeye n'ubwo kudahuye n'isangane bwakeye ntabwo ahuye n'uwagukubise nta wagucere mu jisho ntabwo waburaye bwa busa bwa buryo nyine ntabwo wabuze wariye nibuze buke ntabwo wenderanyije bwakeye ko nangwa se uri umunyamahane bakaza bwakeye kuko ushobora kugira amahane bakaguhondagura none bwakeye ko waramutse mbese bavuze ngo burije ubwo ni ubuke bavuze burije burije bwakeye burije ni ubujoro bwinshi ubujoro bwinshi burije bwijejo nanone burongeye burije ese ubundi hari ijoro hari n'akajoro hari utujoro igihe waburaye ni utujoro ariko ijoro ryose uba wariye uba wagenze ijoro ryose nawe yakunga ko wapi burije ni ubuki n'umusaza umaze imyaka 30 biramuyobeye burije ubujoro ntabwo njye numva ko ubwire burije ntabwo iyo ari ubwije ntabwo ari ubujoro ni ubunywa ni ubumanywa ni ubumanywa ni ubunywa ni ubumanywa reka mbabwire njye ukuntu mbitekereza kandi nakeka byaba byo ni ubuzima ubuzima se burira burije nyine bwakeye ubuzima bwakeye naho burije noneho umuntu wapfuye ubuzima burije noneho umuntu wapfuye akaryama buba bwamwiriyeho iyo uvuze ngo bwakwiriyeho kugira gute kurama ni ukuba uno gutinda no gutinda naho kuramuka kumva ari na kontineri yo kuba icyo gihe kuramuka no kugira cyangwa kuramuka n'umuntu wariye shaka aramuka shaka akaba yiye kuramuka ni waramukanye umwuka muzima ahumeka kuramuka ni ukubyuka naho kurama
kurama nuko reka nkubwire ngo uririmbe irindi rimbo none byose bipfe umaje amagambo abiri wambwiye kuramba umubwira kuramuka indi kuramba nuko ramuka ibyejo bibarabejo ibyejo bibarabejo ni ibiryo n'ubukire ngo nguki nguki amaherezo y'igitwenge n'ugushavura kuko ubaho ugapfa uzashavura amaherezo waseka waseka ejo bundi taya gusha n'uguseka guki baganishije kuri kibi gusa amaherezo y'umuntu amaherezo y'igitwenge n'ugushavura kuko wakira wamera gute ejo inkweto taya ese mukanyombya nta nutangira akenya ari muri ubwo buzima bugoye bikazarangiza ahubwo ari bwari guseka Iki kintu ndabizi nzovu adufashije bashatse kuvuga iki yego nzovu tubabuke ibyejo barabeje ibyejo barabeje tugeze reka mbikubwire barabeje bashatse kuvuga iki ibyejo bibarabeje baba ufite focus no kuvuga ngo igihe ibyejo bibarabeje no kuvuga ko wowe nimba ugenda urama umariye kine kwisi niko uzagenda hari ibyo uzagenda usanga aho uzabugana ntabwo ari ibyo wevuga ibyejo bibarabeje ariya ngo bari gutu amake bisobanuye bisobanura ngo iki ala ibyejo bibarabeje nuko ko focus ikintu cy'ambere tujye kureba ne tujye kureba niba ibyejo bibarabeje wowe ejo hagatangana uzabukiriho ntabwo nzabona ariko tuba dufite focus ku rubyiruko ruzavuka ejo azavuka uruhinja n'ejo akavuka urundi abo ngabo bejo nibyo bibarwaho ubundi bishatse bibarabeje barabara ibyejo bibarabeje nzovu nuko wango abejo nibo bazamenya uko ejo bizaba bimeze abejo uruva ejo bavuga ntagerejo hashize nuko hazaza nuko baravuga urubona nkuko ngo kuri hano ntabwo uzikune ejo bizaba bimeze so ibyejo rero reka tubireke abejo nibo bazakora iki bazabimenya ariko none twenge tubaze akumwe mucyanya hantu heza cyane ko baravuga ngo ikiganiro cyo ngubu ngo hari abantu bafite media bafite channels bafite biki bagenda bavuga ibintu byibushye ibi bintu murashana akoti kagaturuka mu mata ko injangwe mushakira amata ko injangwe biriya bintu byo kuvuga ibintu by'ibishegu abakobwa baraje harimo abamwara umugi wava ku muri umugi rwawe kwaza kuri extrage ukazana ntago mani mbuye abikora ibyo ngibi oya hano kuri extrage ni ukuganira n'ukugenda ugashaka ko ni bye extrage nta n'ikibi kigomba kugirwa extrage ari ikiganiro mukakanyumya nyawe ari ikiganiro kanyumya live ari filme n'ikiganiro noneho kikigisha abangaba ibintu rumbutsi bimburi buri abangaba tuvuge binza duka baje muri media yego urumva nyene nababwira ko ari nzaduka ko ntacyo bazi nta kiganiro bazi none hari ikintu muvuze harabazi ko ushaka byuzi ariko ari kugenda gutukana kuvuga gukora hanga turabizi kugenda wamara gukora ha ukambara ubusa ugatandaraza ntabwo ari n'ibyacu byo niba ari mpangara nguhangare kugira ngo ujye muri mpangara nguhangare nk'uko dufata igicaniro ariko hagati yacu gutya tuba tunaganira tugatega noneho ndashaka kubaza ahubwo reka niba mani buko amaze kutubeshya aratubeshye neza neza imbona nkubona turavuze ngo ibyejo bibarabejo ibyo yavuze uretse ngo ubaze ejo twaje kumwe mu modoka tugenda tuganira ejo no no ejo hashize ntuzaza hose yitwa ejo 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 ibyejo bibarabeje nasubira inyuma ibyejo bibarabeje abasaza bejo nibo babibara bande ako rero ibyejo bibarabeje point nziza aho hose tuyita ejo ejo nange n'impari ariko aho tujya na bibiri yaravuze ngo ibyejo bibarabeje yumva uvuga ejo kiretse byaterwa n'uwo ufite amafaranga ndashaka kubaza ejo none kwa kangahe ejo hazaza ejo amafaranga ko wa mbere noneho nujya kunyishyura uzavuga ejo kwa kangahe hazaza ejo tubonane hazaza se barimo future ariko uvuze gusa ejo ejo nyuma muri kumwe uti bye na hejo
Je ne sais pas si tu es un homme. Naya muhambere yazanyibutsa oya niba na deni rero ushaka kuza ufite imideni ukagira ibyago wazana umusatsi gakogosha amasoso direct soka nanguwa amafaranga cyo byishye byose byishye gute ari kintu warugiye kubwira kanyombe ari kintu warugiye kumubaza n'icyo nyi kumubaza kanyombe cyo bavuze ngo ibintu byageze wandabaga bavuze nk'iki eh byageze wandabaga byageze harenga nuba ngo byageze harenga usibye ko ndabaga nawe ngo yari umuntu ndabaga hehe ngo ni wabayeho wandabaganda bagasinzi cyakoze ariko sinamenya cyerekaje muri internet mu ishaka amenye byandabaga byageze wandabaga byageze hahandi mu murogo ha byageze hakomeye aha nzovu ibintu bigeze wandufasha nawe gato yatureme ibintu bigeze wandabaga baje bakunda kubivuga ndabaga nuko ako nokuvuga ngo ibigeze ahabi bigeze ahabi urabona ikinyo kigeze wandabaga nese ndabaga bivuga kibi ndabaga ndumva ni nimba yari umwami nimba ari umushefu ariko ndabaga yaravuzwe yaravuzwe cyane ndabaga mutwise si butarira bigeze wandabaga ndabaga ari danje afite mateka nazi mabi ndabaga reka mafasha iyi nkuru uvuga ngo ibyageze wandabaga byageze ahakomeye koko nyumbyavuze ndetse na nzovu ariko byabaye Chera sinuka ngo ni kungoma yuhe mwami ariko buri mugabo wese yakwitabaro akagira umwana uzamucungura akaza ari umuhungu noneho uwo mugabo yarabye umukobwa gusa yitwa ndabaga none wa mukobwa gahora yibaza impamvu sadataha ku mujyandi wasimburwa barabwira ati kiritsi yafite umuhungu akajya kumusimbura ngo ajya mu bacuzi bamuca amabere umva ni umugani nyine kugira ngo naramukagiyeyo bazabona ari umuhungu batamusubiza inyuma aragenda ati nyo simbura data yitwa nde aramuvuga woke ngo umusimbura sarataha abaje kubimenya bati ibintu byageze wandabaga ibintu bigeze wandabaga eh byakomeye kuba uwo mwana yitwaga ndabaga yaje usimbura se bamuze nk'umukobwa ariko yaje ibyo byose ibyo byose ni amateka mabi ni nk'amateka y'indaya kujya gucika amabere ngo ugiye oya we yabikoze kubera ariko ni histoire histoire y'umuhungu yamuzigije eh reka imigani cyangwa se imigani ubu turacyari kugenda yari igicucira ari umugani ndabaga yabayeho ndabaga yari umukobwa ndabaga yari umukobwa nimwende ngo nzu Rwanda ngende bize ndabaga yari n'indwanyi cyane yego nyine ageze yararwana asimbura se kandi ko karabikora ndabaga nzovu gode mene ndabaga I don't need ndabaga mene ndabaga izga ngo ubuzima bwe buri mu kangara tete kucika amabere ngo giye kugira kugira ubwami singa yose ni nka yose Ninga yose amukorogo kujya kwica amabere kwa buno muheto kandi niri gitutse uragacibwa makare uragacibwa makare ngo baratuka uri andabaga nibakubwiye ngo ubuzima buri mu kangara tete mabwire mu kangara tete ubuzima akangara tete ubundi naga ubuzima buri mu kangara tete niko akundi ushobora kurwara ukagera kure wagera kure umuntu yaza kugusatisha nkanzo ubuzima bwe bugeze mu kangara tete ega wakagenda No, we're not going to be able to do it.
kangara tete oya nuko nsanye ko munabageze ko harimo inkangara na gatete kangara tete oya birana komeye kangara tete nikanabaho ni bibazo ni nibwa buzima bugeza hakomeye kangara tete se na ara udutete nitwishara udutete bi bajyaga bikora kera bashyizemo ibisa ibiki ko kuri televiziyo udutete se n'amatete agatete uravuga udutete se ana gatete cyabashyiraga kangara tete kangara tete nago numva tete twa kangara kangaro na tente kangaro na tente ni kangaro wagira tente kangaro tente kangaro wigira tente nangwa ni katala wigira tente ndabu bimeze bite rero tuganirize nk'umuntu w'umupapa nge nacaje kibazo binsu byo kwaza no bagabari ko reka nkwazi yego nkunza urwanda ibyo ni izina da gukunda urwanda turabikunda kandi ni izina ryiza twabantu dukunda urwanda umuntu udakunda igihugu cyawe uri wiki ntagabaze uri kivuga umuntu udakunda igihugu niba ngo dukunda igihugu niracyo gituma twiza noneho reka mikubwire ko mutwe mura twangaza namwe ngo twicare hano kanyonga ngo kabaye gatete se nabo bayinzo iyo nyangara nge mbaye gatete ngo yamane inzo cyane cyangwa nzo abari uje uko ari wagaka Meza neza. Cyatwigize hirya twese. Nangwa kangara teta zyana. Umva reka ngumaze. Izuba ryamaze nta kunankingiriza kiretse uramwe. All right twakomeje rero. Ari byo waruje kumbaza ni sizi. Ndashaka kubaza. Nkunza urwanda. Sizi naryize. Ugasanga twese tugomba gukunda urwanda. Umuntu udakunda igihugu cye. Uri antipatriotique. Yego. Cyo ni igifaransa mvuze ariko ndijyango zo vunagwa yabishobora kuri. Aho ngaho ni sawa. Subiramo antipatriotique. Oya nge ntabwo hano ari mu ishuri we baza nkunza urwanda. Wize nubundi ntaho wizerekeraho. Ariko turashaka kubona domaine de umuntu akunda igihugu. Ntakunda igihugu cyawe. Nuvuga ngo rero patrie ni urukundo rw'umuntu wavukiye mu gihugu cye akaba ari mwene gihugu ufite ubunyarwanda. Eh ntabwo ari Patrick ariko Patrick mukuru wose sinabimenye ibyo ngibyo ni bya wowe none kibazo cyo kubaza rero hari akantu cyo kubaza dore ubu ngubu ufite amazina nawe uri mwene nde mwene ruziyete ukaba uri mwene harya yitwa nde rucyo rwaje kare ninde yitwa mukirombo mukirombo niwe so kandi nawe ukaba witwa mukirombo Venuste Mukirombo Venuste ukaba izi Venuste ni mukirombo buryo umuntu yitwa itwa izina rya se kugira ngo akomeze umuryango wose ko mbira wigeze witwa none ndashaka kugira ngo usobanure so nta kwanga kwita nabi ko kwitwa mukirombo so nta kwanga kwita nabi se wigeze umbaza kiweze nabazaga ninjye wabazaga niwe nabwo ngasaka kwita ndije nitwa nkunza urwanda mukirombo nkunza urwanda ibibaho nabwo kahita ngo nakwita mukirombo ese nzo papa wizwa mukirombo Oya buretse papa atubwire. Ni mukirombo. Ariko warete ka hariye atubwiye. Ni mukirombo. Papa yitwa mu kika inzovu. Papa zo bya itere. Oya. Yoko kanyombye we. Ndi sindari. Papa yasa ko yitwa saa 10. Oya ndakubaza saa 10. Ubwo na saa moya ba. Ndakubaza kugira ngo kugira ngo yitwa saa 10 ndango. Oya nzovu papa tubwire we. So wasu. Akaba papa wange nubwo yitabye Imana yitwaga Evariste Gatsirombo. Gatsirombo se byo ko agenda ngo ni mutsirombo nese nk'umwana w'imfura oya nk'umwana w'imfura iwanyu nzovu iryo zina bisobanura ikibundi gatsirombo ni sinabimenya bwo ni abantu bake ukuntu bitaga ni wamye ukuntu bitaga ayo mazina ako nawe next time nuzoje byitiranya na kari mu kirombo ni gatsirombo gatsirombo bo akuri tujye gufata gatsi tubikate gatsi ko na gatsi rombo iyo tuge kuko ni witwa kaita nkore hari nkore tukajya kuvuga tugashaka abavutse muri nkore nkore ayo mazina ngo araya na mazina ava muri nzo nimba yaravukiye muri Cote d'Ivoire cyangwa Cameroun cyangwa Nigeria ntabwo se yavukiye muri Cote d'Ivoire ndakakuroga ndakabo none se izina nese umuntu ahitamo izina kika kanyombya wowe wahisemo izina gatsi rombo bo oke ni gatsirombo byose na mukirombo byose ni kimwe ngaho gira icyo uvuga nkunze rwanda ufite amagambo menshi kandi nta kwanga kwita nabi mese iryo zina ni nabi gute uzi ko risobanura uriya rero ntuzaga izina ry'umuntu ntabwo ndigaye ahubwo ndashaka kugira ngo nubyari umwana wa kabiri kuko ufite umwana umwe njyewe n'umubyari uzamwise gatsirombo nawe uzari mwite na nzovu yari ari kwebye n'umubana ba nzovu yari ari kwebye uzi ko ari amazina atera ibicurane hari izina ushobora guhana turebe ariko mu gihe tugezemo na Nese kanyombya kwa abana benza amazina ye ninde mwana we wiswe injori kayita nkore hari wita kayita nkore Ivan Ivan nitwa kayita nkore kayita nkore Ivan yego Ivan hari witwa
Ivan. Okay. Nzovu, reka mwumve Natasha, urete mwubwire na ntuzi na twiza. Umwumvise nona? Natasha se nona na wawe. Aranabesha arari hiye. Numuzi kuru wawe. Ni Benjamin se. Numuzi kuru wawe. Natasha ntagari umwana we. Oya. Numuzi kuru we. Kanyombye afite abana babiri. Babiri. Afite umukobwa washatse, afite Ivan. Yitwa nde? Umukobwa afite izina ryiza yitwa nde abantu bitabirere igoma niyo yashatse. Agabirere. Bangane. Umupasteri muzi muri Kampala ukavuga ibintu nk'ibyo. Umupasteri. Ibigano none nabi. Umunya wa kanyombye yabonetse ama pasteri. Yesu yaravuze ngo ahantu hasuzuguritse ko kazabona kumugisha. Eh. Habonetse umugisha wawe. Umupasteri arambaye. Umupasteri ne cyangwa. Ubarimo kurya amaturo y'amashiringi y'amagande. Atayajya mu Rwanda kwa yarya. Ubwo ni igituro none. Narinje kubaza Bahizi Venus. Sobanro guhiga ni iki noneho guhiga ushaka guhiga ubutwari nari ntore ukabaye intore uretse kanyombye uretse twumve bumuretse guhiga no kugira iki guhiga guhiga ubutwari ukabwi iti iki niki ushobora kuzakigeraho ushaka kubwi iti ushobora kuzaba ministri ariko bya bindi ugiye guhiga no butwari isani soko zabigeraho none wowe niki kintu ariko buretse niki kintu ariko guhiga mu myaka yavuba wahize iki wahize kubizagenda bije nahize ko nzakina filme okay wahize kuzagera kuri uzakina filme wayigezeho nyuma yo kwigezeho indi mihigo yavuba yaboneye indi mihigo se ubu icyo wahize wakigezeho nta kindi rero ubwo nicyo ngicyo ubusigaje inzozi zabara zikabije nta gisigaje oya ni oya birahari nshana kugira yenda mu myaka nshigaje enda usigaje isura yize oya enda igiye ngeze mu myaka mfite da icyo nshigaje ntacyo nzi ariko nshaka kwiga nkabwi nibura muri uyu mwaka turimo ndashaka kwenda mfite moto iri mu muhanda ibyo nabyo ni uguhiga nyine urabihize ibyo ntago ndabihiga eh buretse buretse wivuga tujya tugenda ku moto hano turabizi iyo moto ijya ku muhanda ikazatwara umuntu ariko ugashaka umushoferi kuko ntabwo wayitwara nibyo amaguru zagata kuri hasi Nisba tukora bahagaze hasi. Oya, igiye cy'amaguru ameza cyane. Nuri se wa wakuza nyamaguru yakoraga hasi. Wa nyine wayije amaguru kora hasi. Uraye amaguru yakora hasi. Ariko ushaka guhiga. Kwizamu. Kanyombya guhiga, ushaka guhiga. Kwizamu. Oya, reka mbwe kanyombya. Ushu yazamu. Sukwa ngo kanyombya. Nako ari kuvuga ngo guhiga sukwa ngo ni nshaka kuvuga ni nyuma y'imyaka 2 Imaze abimpaye moto kayi nkayigira moto nshaka kuyo umuntu uyizi nekanyimye nayo nagwa kazi ukazazuve nzovume icyo wahize iyo kigezeho babivuga nzi moto se nzi moto mikrofoni izi hago nigeze mba motari ngewe iyo wahize ikintu kikaba nkuko wakinye filime kandi byari mu migo yawe bavuga ko wabigenje byagenze bitu byagenze gute iyo wahize ikintu kikaba nuko icyo guhiga icyo na hari nakantu keza ukakwiriye nakwigisha nyamara ukagira igoshya mu bihigo yawe ukavuga uti ngenda ndahiga kuba umugore yange yari ukanyiza mugarura tubane ni umuhigo mwiza umuhigo mwiza hanyuma sasa iyo ubigezeho bavuga ngo wakoze iki barakuvivura oya mu mvugo nziza wetse guhiga nakinye filime nuko ibyo na umuhigo nari mfite nawugezeho moya ahubwo ari ikintu kigiye kuba nzovu cyiza na dutandukanyiza bino bintu turaze tumenye ko nzovu ayoka guhiga no guhigura bitandukanira hehe guhigura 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 ni nk'urugero ahantu bitandukanye turaho bitandukanye guhigura nshobora kuvuga nti kanyombya yampaye inka ariko nyuma nkazamwitura nkazafata ikinka ya nka yabyaye nkahita nanjye mpigura ko kanyombya yampaye inka ko reka nanjye mwiture ari uguhigura rero si uguhigura se nta kuna kuvuga ibinyoma bakakunyomoza nk'ibiri ibinyoma kwanza kubona wita gutyo ni ukuvuga ngo hari akandi ahubwo amoko y'inzoga wowe nakubajije ngo guhiga no guhigura bitandukanira hehe guhiga hari guhiga
guhiga no guhiga kwabwite ikiniki uzakigeraho aha none guhigura bitandukanye no guhiga guhigura nuko cyakintu ngiyewe iyo maze kukigeraho mba mpiguye kuko nakigezeho nubundi guhigura rero cyangwa guhigura nuko biteye nuko wabivuga bahigura abapfumu cyangwa bahigura abapfumu bakakwita gahiga uri kubyumva ndahiga nawe nimora njye no guhigura nicyo wagezeho rwango icyo wahize ukakihorera yoya nimba wowe warahize ko kanyombya umuntu n'umwaka agomba kugura ndaje kubaza ukayigura umuhigo wawe okay ne uyu mapanda akayagera oya reka twumve ibyo byo kwesa imihigo nuko kwesa imihigo no kwesa imihigo eh ako guhigura higura abapfumu eh umupfumu akubaye nzamwe nzovasha kuvuga ati nigize umupfumu ibyo nyemereye nka namara kubibona nka muzana n'ubu ngubu nka niwanyu kuntu mufite kuko ni umufite uyu ashaka gukora ubupfumu n'ibindi arabizi wibyumba eh n'ezo byumba yo ahantu havuga we nyabingi niho zaturutse yatusana bite mu ndorwa iraza yicara he imaze kuturuka byumba nyina yaturutse byumba izahe yari ku bantu bita ibugande iraza ijyahe oya ni umuntu wabaga muri nyabi irimbe ndimo twumve noneho oya irimbe ahubwo iwa ni ubwo ikamebegesha nabwo ni ubizi mwanyuzi wanyu byumba agenda nabwo yanyuze hano mu Ruhengeri ni mu Ruhengeri yanyuze yavuye ahantu hitwa ngo ariko ni umukobwa igatonde igatonde n'uri mu Ruhengeri hariya muri vunga avyo za gatonde avuye gatonde yitwa kenya byinshi ageze Uganda Uganda ntabwo bari bazi gusobanura bavuga ikiganda nibwo bamwitaga nyabinshi nyabinshi nyabinji nawo yitwaga nyabyinshi yari umugore yari umukobwa agira ngo ariko yitwaga nyabyinshi yari mwiza cyane yari mwiza cyane kuvuga none ndavya mubona ntiyari kumuci kanya kuki utamurongo kuki utamurongo nuvuga mumvuga muvuga izo za nyabinji zanyu ariko n'izo nyabinji ni nyinshi nuba nyabingi bamugize nuzara bavuze nk'umuzimu yarashinzwe kujya ma numva cyane cyane asa nkaho ari umuntu wari mu bica numva remegane yari yari umukobwa mwiza cyane kuko yavuye ariko nyabingi yaraturongeye uya nyabingi ngo ikunda abantu habisuku kuko nyabingi none mwagize nyabingi iba satani oya mwagize mutegura imikeka kwizina rya Yesu yaharara kandagira satani akwigeze iwanje kandagira Yesu kandagira satani kanyo kuvuza nyabingi yari umukobwa mwiza cyane kugira Uganda ibundi kibi cyane kuri agezeyo ageze batangira guterekera batajya gukora ibintu byo guterekera noneho amaze gupfa avuyeho bakomeza none kumuterekera bamugira nk'ikirwa mugirwa mana igihe utangiye kusenga ibigirwa mana ubu sitesenga satani ibirengeje imana ubushobozi ntibibaho noneho nibo bamwisenya nyabyi arimo gishegesha undi ni gishegesha waraboze wandi gashegesha mwakonda gishegesha ni satani no twibwire none arimo gishegesha ntabwo no kuvuga ko no kuvuga ko waramunzi ni nka byende bavuga ngo atara yawe nta kurara mu mubiri uri mu kimungu gishegesha arimo gishegesha ntavura urizo bavugaga make nkunza urwanda yigeze ruha ibaze iyo iminyungu ntavura na ntavura na matase inshyushyo akabikivuguto nyine nande kubaza cyo kuvuga ariko munzu rwanda wagiye kure cyane ubundi bishatse kuvuga usobanura arimo gishegesha ntavura na mata banza wumve bivugwa ryari sho kuba nkwizeho kuramo amafaranga pe ijana kujana nzi kutari buyabone najya ko kugira ngo asanga wenda uryo bakwibindusha ibibazo aya arimo gishegesha ntavura narunaka nanizeye koko gushakira no gushakira ubwayo ikibuno Yego ni gushakira amata ku kimasa hari. Ubu rero murebe iki kiganiro ko tukizanye. Uri buze ku va televiziyo na maradiyo bati kiriya kiganiro kiraryoshye. Ugasanga noneho batangiye kugenda bahimba dore ko hano ukora ka butiki ugasanga n'undi agakoze uruhande rwawe. Nta tuzunguka. Wazana agataro hano kitoma tugasanga n'uyazanya kandi. Murabiyoboka kubera iki nta kazi bagira. Muri guhita ndashaka nzova tubwire. Igihe barimo gishesha ntibavura. Urumva ari uguhiga no guhiga ibyo bintu abantu bitandukaniye nzovu guhiga no guhiga yari guhiganye twasobanuye ko ari kwa kundi umuntu aba yaragwaye ikintu ugahiga nyine bitewe n'ibyo wagezeho ariko hari no uvuze guhiga no guhiga no guhiga inyamaswa urabona ugahiga inyamaswa zitwa inyombya ukakufata itapi tukayirasa agahita apfa
ukareba inyoni se ndi kibombo bombo nka ugafata nka nzovu ariko amazi ngubwire nakwe guhiga nabyo uri kusoma inyombye bayarashe mu matama guhiga ngubwire uvuga ngo uri hariya ugafata itopito nibyo kanyombye wigeze bona abahigi ukamuhiga urubaze ukamuhiga ukamutsinda umuhizese cyangwa ukamuhiga niba azi guhamiriza agasimbuka ukamuhiga ugakora ibimurenze nese kanyoro none kuguhiga no kuguhiga istopito kuguhiga afite wenda ari umuntu uva wenda muri katse nkiremera akavuga ati mana ngiye umujyi guhiga abagiye guhiga gushaka ubuzima abagiye guhiga amafaranga abagiye guhiga ubuzima uze kuriya yavuze ko ari uguhiga inyamaswa amafaranga ari cyera byavugwaga ko umuntu agiye guhiga agiye gushakisha muhigo byabaga ari inyamaswa inyamaswa twashaka wayibara ubu se wajya guhigaga kwavunga ukararire nko muri ashyamba ugahora iki z'ubundi wanjye ndibariza ngo kanyombya wigeze ubona na konzovu wigeze ubona abahigi ikeri wacu ari najyaga mbabona aha yo bahigaga bagenaga bavuga ngo iki bagendaga bavuga ngo imbwa habaga imbwa habaga nk'imbwa imbwa noneho hari ukuntu yabaga ibyo bitaga babyita inzogera cyangwa biriya amayogi hari ibyo bajyaga bahambira gutya izo ni amayogi cyangwa amayugi n'ay'intore amayugi ariko nimbwa bayishyagaho biriya bintu amayombo inzogera cyangwa iyombo kongo babyita amayombo imbwa ntabwo imbwa yakwambara amayogi amayombo mu kirombo amayombo uretse turebe kanyuma nuko izo mbwa zambaye amayombo noneho bikagenda bite bagendaga bavuga ngo witangatange shawa hakurya ibyo ngibyo ibintu nk'ibyo noneho bajyana mu nshinge agakwavu bakakavumbura ahubwo buriya urukwavu rwabaga rufite amayeri menshi nk'ukuntu urukwavu kugira ngo ruyobye uburari bw'imbwa rwaratarukaga rugataruka nimba rugeze hano aho twicaye rugataruka rukagwa nk'inyuma ya kamera imbwa ibyo bitaga uburari imbwa nimba yageraga ahangaha yaburaga ahantu urukwavu kuko rwasimbutse ubwo noneho imbwa y'impigi noneho iyo yahageraga ireha iyo yahageraga ariko yabanzaga kubura rwa rukwavu yamara kurubura utarakomeza uburari ni ubuki uburari ni nk'aho tuvuge imbwa yagendaga ihunahuna yahunahuna ikamenya aho urukwavu runyuze gutya none urukwavu kuko imbwa yabaga irimo kuruhiga urukwavu na rwo rwarasimbukaga none imbwa yagira hano ikabura iki bwa burari ubwo ni ukuvuga ko hano bwa burari urukwavu ntabwo rwagendaga icyo gihe rwarasimbukaga none imbwa yagira ahandi ikabura bwa burari yabunahuna yareba hejuru ikagira ubwo urukwavu rwagiye kandi rwaguye ibyo ngibyo nibyo bita uburari bavuga ngo iki bari guhiga nyine ibyo ntabyo mvuze ko ntabwo iwacu twavukaga ahantu heza ntabwo umuryango wacu ntabwo wigeze uhiga none ibyo bavugaga mu buryo mbere yitwa ngo iki rero ibiki ibyo bavugaga ngo gafate uko wazi uri kubivuga byitwa ngo iki bivuga kuko iwanyu ibyumba mwarahiga ushobora kuba mu nzu Rwanda ikibazo mu rubavu ko numva uburari reka nkwereke urabona inyamaswa igenda imbwa yo ije kureha ikurikiraho ya nyamaswa yaciye kandi imbwa z'ubwenge ihuye n'inyamaswa yaciye hano itambika ntabwo yahagera ngo yerekeze aho yavuye ihita ikomeza aho yagiye rero uburari ni wa mwuka w'inyamaswa ikandagira icyo gihe urukwavu rwahitaga rusimbuka rero ko purisi ugenda utaragurika imbwa irakererwa muri ibyo no purisi ikererwa rwo rwageze kure buriya mu nyamaswa imbwa ni ihunahuna nashimiye kabisa ndavuga egisiraje ibi bintu noneho iki kiganiro cya none ngewe kigisha abanyarwanda n'abanyarwanda kigishije kandi urubyiruko rw'ejo hazaza rwigisha abantu benshi kuko ni ikiganiro gifite disipuline biragaragara ko mwebwe mwavukiye mu byaro ahantu mu mashyamba njye navukiye mu mujyi nicyo gituma namenya igifaransa mu mujyi se mu buhigi no guhehe birere ni umujyi sinshobora navukiye wavukiye i Kigali se aho ngaho uhita mu birere ni izina nko kwita Nyamirambo nangwa iki ariko ni mu mujyi ariko kujya kuba kanyombya rwango yabyirutse abona ishanyarazi ibintu bya peteroli simbi
Na katadua wigeze uca. Ntabwo twakoze katadua ahubwo abanyeshyamba nkamwe muhiga muzi gutadua. Kanya ntiwigeze mu myaka ya ufite nakoresheje igikenyeri. Kristo ubwo butadua ntabwo muzi niba mu petrol nete za mashanyarazi. Nzo mashanyarazi. Kwa da bavuga ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ara abandi bakavuga ngo ku izina rya Patri uya kunda kuvuga izina rya Patri. Ivuga impamvu bavuga Patri icyo ni kiratini. Ushaka kuvuga Pater. Oh no, diperati. Ni patri. Nabwo rero n'abanyarwanda banyenda bahimba ibintu ngo patri. Patri. Eh ni patre. Eh patre, pater. Patre. Uyu yavuga ngo patri. Ni patre ni cyatini. Noneho nkamwe mu yambaza zanyabinyi nduba ryo cyane umwazanye none kubera ko muzinya byinshi na nyabinyi. Basoba nasobanuye. Nasobanuye ko ari umuntu. Muzi n'amwiza burakanyombya asaga abara yarana n'umuntu nkurikiranya amateka ye kuko nageze mu mwana umusaza arabi agiye ndangira amateka yazo umumaro wabyo nyine kuko ntu yavuze ko Museveni yitwa Nyandwi. That's okay. Ngute Sirene. Yo Museveni. Iriya Nyandwi ni Museveni. Numwana wa Karimi. Museveni ni Karimi. Ni Karimi Museveni rero ni Museveni. Ako akabaho nyira minani. They don't know the president of Republic. Ese nyira minani. Nyira minani. Ndakubwira the president of Republic. Tubaze nzovu ngo gasagure cyangwa se nyira misago numwana wa kangaha. Nyira misago nyira minani. Ese eh ni minani umugabo abari minani umukobwa akabanyira minani naho ubwo misago cyangwa gasagure ni bana basagura kera indanga ngo nibaje nani kambuye misago ubwo misago nubwo ngo misigaro oya asho kuba ngenzovu nakamye tuvukana wenda bagakunga siga ntabwo nshaka kuvukana nawe nubwo nararangiye ndangira wowe sujya wahise amuvukira wandi nigeze mvukira ibyumba mu ishyamba ntabwo nigeze mbe umuvuye muhige muri kuvuga iby'inkwavu ngumva muranyobeye ariko uriko ndaru kandi kanyombya yabaye ibyumba igihe kinini n'ikigagesha kwa kinwe wabaye umuganga ibyumba uvura ndabeshya uvuraga ibyumba na ibyumba ari inyamata burundi bateraga inzigo ariko ibyumba naho warahabaye wabuze iby'abazimu murabizi neza ko nuneze kanyo ibintu tutuzi kanyombya misigara ariko nago musobanuye n'umuntu wasigaye nyina kumba gusa ne yari umuntu wasigaye nyina ubwo se n'ubije ukabisigaza nabyo ni ba misigaro n'ubwo se wabyaraga undi nyuma ya misigaro yabagize kubyara umwana wawe n'abandi bana ba misigaro ari bangaye bahari kubyara umwana w'imyaka 3 ufite ubwo se mu iki gihe ni ukibya ni ndukirenza abana batatu bari cyo bita hari cyo bita ariko kanyonge sinasobanuye n'ubwo ukabyara abana bose bafite imyaka 21 cyarageje ukabyara uhinzi naga ari cyo bivuze hari cyo bita ngo izina na nyiraryo mu gitabo cy'ikinyarwanda cy'ubu gishya nimba ari cyo mu wa kabiri sinibuka neza mu wa kabiri yego ni ndunga mikrofone gawe iryo zina rya misigaro ushobora kuryita umwana akurikira abandi bapfuye uryo bavuga ngo izina wenda rihungisha rigerekeza ku tunyamaswa babira nk'umuntu akamwita ngo gafuku kanyamanza gasimba akurikira bapfuye bagira ngo bangu rupfu niruza ntiruzabyita umwe kwa gasimba rumwihore no misigaro bashobora kuri mwita bavuga ngo ati wenda hari wenda yasaguka we tukamuramya ni ukuvuga ngo abanyarwanda muri icyo gitabo ni kuvuga ngo nimba baryitaga bagiye bakanyombya kubyara abana bakanyombya bari kuri mwita akurikira abapfuye batari wenda urupfu niruza umva ko ari inyombya ruyihore ibyo ushaka abana ni kuvuga ngo urupfu iyo rwazaga bararujijije bati aka ni akanyombya reka njye gushaka abana nzovu uri gusobanukirwa ndiba kubyumva njyewe nitwa imisigaro njyewe nuko byagendaga misigaro yawe misago misagutse ya myumvire wenda yahashyize noneho urapfuye urashyize numwana wese ku icumi kanyombya wari nta misago kibaho uri kubyumva ntabwo kwita umwana ngo nyira 11 cyangwa 11 ariko ba macumi bo barahari wavukaga hanyuma y'umwana wa 10 kuzamura ni gasagure nyira misago turakongeraho n'ayandi ngo macumi noneho macumu na warahari macumu ni nuko yaba ari zina ry'ubutwari uzi ko kera bajyaga guhangana impugu no kumuga ukundi gutyo noneho umuntu bakamwita macumu ni zina ry'ubutwari nke nezo mvuga mu cyanya cyabo cy'ikinyarwanda buretse ngunda mvuga ngo atera kwa gacumu kumwaka ibihembo umugore yabyaye ubuso umugani reka tumve nzovu nk'umuntu w'umusaza abana baba babise ndetubwire ba bahungu babiri bavuga nimba harimo izina kabisa aya ayo mazina uzimavu tubwire yawe nyine uzimavu ayo mazina yake batakiyita hari ukuntu bavuga wenda ashobora kuba adatera umwaka tubuze abana bawe bitwa bande gusa umuhungu umwe yitwa Elsa undi akitwa Elia bafite rimwe yitwa umwe yitwa Elisa irindi Tuyisenge undi yitwa Elia niyo gisubizo good sasa tubwire Elisa bisobanuye iki Elisa impamvu nise Elisa na Elia barabahanuza
barabahanuzi umwe yagiye mwishaho atapfuye ari wende muri babiri ne Ria Ria ni wagiye mwishaho atapfuye aragiki Erista yamuhaye umwitero umwitero gusa no mwitero yamuhaye hanyuma sasa tuyishimira sasa niki Tuisenge impamvu namwise tuyisenge buriya kuko iyo najyaga kwita amazina umugore itaga rimwe nange ngitirinde umugore wange yarasengaga twese dusenga mwita tuyisenge irindi we musirihe nge namwise tuyisenge umugore mwita Eliya Eliya yo mwita Erika bikagira inzira kuko byaga bikunda Erika uhe uratubwiye Ova, kuzurwan. Aratubwiye ngo Eliya ndamuje Eliya kuko yagiye mu jada pfuye. Ubwo nurugero. Ejo mu gitondo yagiye mu jada pfuye. Tutabona. Ubwo se ahubwo turebe. Indege ntijya mu ijuru. Aya nibyo nashaka gusobanura. Ari amazina ya kera. Igihe tugeze bona ngo tukita abantu. Use nkunze Rwanda ko ari ubidusobanura ibyo byose. Yabyo umwana akamwita ayo mazina ya kera. Nacyo ni ikizina kiri. Gafuko. Kandi ngo bagakurikira bapfuye. Nese abana banjye bakurikira bapfuye. None nzovu reka twibaze n'ikintu kirimo filozofi. Sirimo filosofi. Sibyo kanyo ko bavuga ngo urupfu ngo gupfa ngo umuntu ajya mu ijuru. Kandi umuntu yano ku isi nk'uko unavuze ko yise amazina abana be yavuga ko basenga kugira ngo bazakore iki bazajye mu ijuru. Bikarangira umuntu atinya urupfu. Ariko reka mbabwire aho ngaho. Urupfu uzi impamvu umuntu ashobora kurutinya. Aho tuba tugiye nta muntu hasi. Nta n'umuntu wapfuye ngo azuke atubwire ko uko hameze twese tuzi ko twavuye mu gitaka tuzagisubiramo iyo umuntu kanyombya wowe uzakijyamo n'upfu uzajya mu gitaka wose no mu gitaka ni mwivu wavuye mu ibumba birakureba wavuye mu gisogoro wizera ko wavuye mu gisogoro ko bavuga Imana ngo wavuye mu nimba uko amadini abivuga ngo umuntu yavuye mu itaka azongera arisubiremo sevyo nyatubwire wizera wowe kanyombya wavuye Tavuye he? Tavuye munda ya mama. Basi wowe uramwe. Munda ya mama wose. Munda ya mama hari cyo. Aba Imana yaremye Imana yarabafanye. Hari ati harababumbyi bariyo. Kusinyini. Ariko rero dusubiye inyuma kanyombya nano risubiye inyuma ibintu byo wabyumva. Wewe ni gute uvuga ko wavuye mu gitaka? Mu gitaka. Ibira na Eva ni bo bavuye mu gitaka. Ariko niba dukomokaho. Wowe tuvuye kutubwira ko ari gatsirombo. Ariko niba dukomokaho. Ukumuka kandi amadini aravuga ngo twavuye mu ngongoki ehinde wo uri umumetisi wavuye kuri yuda sagati yari muzungu wo ngo nuko ntago zikonye asaka oya ntago zikonye asaka mama wayitwaga ndi ehinde yitwaga umbya asema mama yigeze ahura n'umuzungu yahuye na papa ari ari abe husi ukazana ngo ni bwo kumuka ukumuka umumetisi wakubwiye ko adama ari umuzungu n'abazungu Niba bakubwira abazungu. Naye ni umuzungu. Tukomoka kwa Adamu. Bakora agafoto ko munko ko Satani. Bakagira umwirabura. Ugenda kwa amafoto. Urakambwira igihe bashaka gukora agafoto ka Satani bakagira umwirabura. Nanu zarabiriri. Yesu bakamugira umuzungu. Yesu bakamugira umuzungu. Maria bakamugira umuzungu. Yesu sundi umuntu umuzi ninde wamubonye. Ngoze kuta muzi. Wowe uri gusengera iki? Wavuye mu gitaka. Ngo asaga na Adamu. Bura rero reka mbabwire. Adamu arabeshye. Kwebwe kuri mu shusho y'Imana. Toka we. Nasa usa na Adamu. Wose na Adamu. Ngeje wa guhaguruka nka yaka. Ngo gusa na Adamu wowe. Wose usa nkandi. Uragi makase usa nande. Na Eva nta gusa nawe. Nasa na Satani. Kabisa. Saka nyoro mugume nuko. Ukaje wipasa muremure. Miyago na. Uno no. Wose nka Adamu se. Kuva na uri umwirabura na usa na Satani. Niko bajya bashaka. Oya, hari aho gani akaba umudayimoni. Bombe bakuza akabyara abazimu. Ni Satani. Bajya kumushushanya. Bagashanya ikintu gifite amahembe bajya gushanya ibintu by'Imana bagashanya gatama keza bagashanya oh attention n'ese ibonye ufite amahembe kandi biriya bishanya ntabwo tubisenga nuko gusaba duha ingero ariko wemera ko utari umwana w'Imana njyewe Imana ntaze hwiri ndi umwana w'Imana ariko ntabwo ndi umwana w'Imana ngo yarambyaye ariko yarakuremye indema mu cyondo nk'uko iyo mama wakubyaye iramindanya iramindanya ose nta bantu batwitira indika yaranya ndingora mu byondo kugira ngo uvuge no guhera imana ntabwo yandemye mu byondo mu byondo wa uri umwana wande umwana wa data bazakumbi kanyomye ntabwo ajya yizera kandi sa kominu sa komaga komoka kuri inde kuri ruvuga ndi kurwa nyiri minega ruvuga ndi kubaga komoka kuri inde sinzi niba ari kwande yande se bi oya ntabwo bigiye muri ibyo ngibyo bya birebire ariko mu byukuri kanyomye we ibyo binaba yizera
ushobora kubiha pourcentage sasa none wowe urumva ko kugira ngo unyizere ngiye nkomoka ku mana no kugusengera iyo yandemye no kwa mpumeka uyu mwuka bikesha imana uri guhumeka umwuka muri imana ibahese imana ibahese imana ibahese imana ibamurite oya nzovu imana ibahe nubeshe imana imana abeshi bavuga ngo imana iba mwijuru mwijuru ni he ariko ijuru ngiye numva ko imana iri muri wowe iri muri kanyombya iri muri ngewe muri wowe ntiyamaramo kabiri nzu Rwanda sibyo ahubwo rero imana ni nyinshi imana ni imwe twese tugendera mu cyarimwe ifite amaguru angahe sha nokore abavuga ngo imana imana iri muri wowe imana yigukoresha imana iravuga ngo muri mu gitabo cyayo bibiliya ikavuga ntimukavuga izina ryanjye uvyovyo mpana kusema jina ngo uvyovyo mu mesiye ngo tayibone ariko nkawe kweli kandi iki gusa nadamu kweli kabisa wagiye kakwishinyagurira reka kwishinyagurira adamu se uramuzi ariko se woka adamu nzovu evan arije mbere wasengeraga he aho aho nasengeraga n'ubundi idini ryanjye ni rimwe ni gaturika okay kandi komoka ku ntumwa 12 ariko kayumvisha uvuga ngo uriya mujyama ni cameraman ndakubaza ni aba yari umukobwa twamwita cameraman tetekereza we ubwo umugabo akitwa cameraman ubwo yakwitwa cameraman kandi umugabo ari cameraman ni umugabo bose babahuriye ku murimo umwe witwa kamera gu kamera none se umukobwa okay tuvuge umugabo yitwa man man urakitwa man umugore akitwa ndi mu cyongereza umugore ni man Ndeze. Nasenzo vuwe na kujibwira ngo uri ku mana. Oya, uya ni kutani. Ndeze ubundi wavuze muri kiganiro. Oya, uri ku mana. Ho ni cameraman. Hari kamera ndeze. Buretse. Uri mu jama mana. Ndeze. Uri mu jama mana. Uri mu jama. Mana ni umugabo. Uri mu jama fi. Uri cameraman. Kamera fiye kamera ikinyonyo cy'umugore kandi bose ni ba cameraman bose ni ba kamera nzovu ari we kamera fiye mu kamera fiye none si cameraman urumva ko bavuga cameraman n'uzi modoka yitwa man none iki kandi kigira nzovu kamera na ko man ni woman man ni umugabo woman ni umugore woman eh woman ni umugore so ni kamera woman eh ni kamera woman eh ni byose kamera woman woman na kamera asha muri mukoze kabose ni ba cameraman umani ni bose babita cameraman umani na kamera ariko urebye ni kamera nese bundi mani nkwibarize tubona muri industry ya cinema turimo ngo buretse witera kamera hari contre jour contre jour mu cyongereza ni ngwiki contre jour contre jour ubundi se mu gifaransa yurayizi ninjyo jambo ni mu gifaransa ubwari aho mu cyongereza ni ngwiki ngo Nze contre-attaque yurayizi. Contre-attaque. Mu mupira contre-attaque. Uburetse ariko nyine contre-jour ni mu gifaransa. Bekuna kwivuga isho ubone isho mbese tari kumera neza bitewe n'ikirere ko giteye. Ubu ikigege ubutunze kamera imbere y'ijisho rya kamera. Ni mu cyongereza ni ngwiki nyine? Ndumva. Nubwo ngo abari kuzura umuri rwinshi muri kamera. Mu cyongereza ubwo? Uyu wakinye sinema ashobora kuba Kanyombya contre-jour mu cyongereza ni ngwiki? Mu cyongereza? After ni ngo après twaba contre ni anti no and anti nete ko mbona numu direct ko yameze kose ifilime nabari gukinwa mu cyongereza ubwe contre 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 jour uba kumba yikoresha cyo mu gifaransa bigenda bi contre jour ni ibintu bishobora kwangiza umunsi kwanza umunsi mwiza harimo contre jour ako rero nubwo bavuga ngo ni contre jour numva iryo numva ari terme nago ntabwo ari nasinzi niba ari ni terme gusa terme technique iyo horaho gutyo terme technique contre jour no football mu gifaransa ni contre jour contre attaque ouais football mu gifaransa ni wiki mu gifaransa football ni Nani terimi horaho football ariko naba France no kuri za televiziyo zabo za Canal bavuga football kubera iki nyine batabishye mu gifaransa cyangwa ngo Rwanda avuga ukuri nibyo byaye ni mu Kinyarwanda wumva ngo ibirimi ikimi cy'icyongereza ugasanga nabo barahinda ibyabo bakabigasa n'ibyo ngeza kandi akubeshye contre jour ntibibaho muri significance bono noneho mu gifaransa football foot ni kirenge kirenge bwe eh nubwo ngo pied ball kandi pied ballon pied ball kuki bitavuga mu gifaransa ni byo ngiye ndo bivuze ni pied ballon ariko ni bivuga ese we tuzoza Arsenal isigaje umukino umwe sinibuka neza nzo barabitubwira
gusa iri mu murongo neza imikino yose ifite yitsinze ayifite yitsinze kandi Man City ifite 79 indi kajya 80 Arsenal ifite 80 Man City ifite 79 kandi oya bose basigaje imikino itatu itatu ariko Man City zayisigara nyine kuko ifite umwe ukiraranye ubwo bose barangije Man City zatwaye iki gikombe Man City zatsikiye yagitwara. Man City kandi cyangwa igatsindwa. Arsenal igatsindwa nzayirukana mu kibuga. Barcelona zatwaye. Oya abafana Chelsea twebwe tumeze nabi. Simba mbibabwese imigwe n'ikindi. N'imikino itatu itatu ariko harimo ikirane cya Man City. Uvuze ngo Man City ifite ine. Ine. Man City wapi ngenda bikucyana nk'ucyana umupira nibeshye nago Man City n'ubwo ifite ibirage nibyo koko nkunza Rwanda Man City sigaje imikino itatu njanga bikunda Man City irarusha ifite kirarane ariko ifite kirarane bivuze ngo Arsenal kisabwa no gutsina imikino yayo igategereza ibizava kwa Man City yaramuka igahura na Man City igahura na Man City Man City yaratsinze Man City barakinye byararangiye nago bizahura rero Nago bazahura. Kereka Man City itsinze kabiri. Itsinze kabiri. Bahura. Ariko uno mwaka Arsenal ishobora kuzagira gutya ikawutwara da. Man City nyine cyane. Oya. Arsenal ndayize. Arsenal nti gitwaye igikombe. Ariko ari iburayi babikomeye. Uzi ko ubu ngubu Arsenal ishobora gutwara igikombe ukajya kumva kumva ngo yagerukaga muri 1930. None sabwo ntabwo igitwaye igikombe. None se niko buri abahuje Arsenal na gasoji ako rewe ntabwo twakomera apera amashye ndavuga gasoji tuzahura gasoji sigaye bayi gasoji se yari hishe igasoji iba hano ahantu bita hagi bayita igasoji iri mu bihisho se aha bahuje Arsenal na gasoji buri abona Arsenal na Arsenal ko ta gasoji ibitego ijana gasoji ya isinda ko se mu muze mu gasoji yari hishe twa mwakoze bana Okay, bye. Turabakunda cyane mukurikire X. Na kagaro. Mwese subscribe nkuko bisanzwe mukore link kandi mukore share. Bye.